Chesadibu mumaze kumumenyera hano iwacu mu Rwanda doreko abantu benshi bamaze kugenda bavuga bati Shadia Shadibu numwe mu banyarwanda bakoresha imbuga nkoranyambaga ndetse banakunzwe ku mbuga nkoranyambaga doreko akurikirwa n'abasaga miliyoni n'ibihumbi ijana ku rubuga rwe rwa Instagram numwe mu bakobwa dufite hano iwacu mu Rwanda beza doreko nanone akomeza kugenda atitiza izi mbuga nkoranyambaga ni byinshi rero biri kugenda bimuvugwaho mu bijyanye n'urugendo rwe rw'ubwamamare ndetse n'urugendo rwe mu bijyanye n'urukundo dore ko Shadibu yakunzwe kuvuga ko rwose iby'urukundo bitigeze bimuhira mu buzima turaje rero ngo tugaruke ku bigenda bimuvugwaho by'umwihariko ndetse tumurebere hamwe muri rusange gitujye kubana muri iki kiganiro ni Mr. Hit cyangwa se Mr. Tishampero aka The Game Changer reka tudatinze dutangire ariko nanone nimba utarakora subscribe ndakwibutsa ngo ukore subscribe kuri iyi channel ujye ubona amakuru y'imyidagaduro ndetse n'amakuru y'ibijyanye na entertainment zo mu Rwanda ndetse n'izo hanze umunsi ku munsi ndetse umunota ku munota ntago nshaka gutinda ahubwo reka twigende Shadibu yamenyekanye mu Rwanda ndetse abantu benshi bamumenya nk'umuhanzi ndetse abandi bamumenya ubwo rwose Shadibu yahuraga n'umugabo ndetse akaba n'umwe mu batunganya indirimbo witwa Meddy Saleh nibwo abantu benshi bamumenye ariko ntago byaje kubahira dore ko baje gutandukanya bamaze kubyarana abana babiri bombi b'abakobwa uyu Mutesi nako Mbabazi Shadia ariwe muzi nka Shadibu baje guhitamo ko inzira buri wese aca inzira ye dore ko baje kuba batandukana byemewe n'amategeko mu mwaka wa 2016 Shadibu rero arimo aravugwa mu rukundo n'undi musore witwa Janet Manzi dore ko bamaze igihe bigaragara ko rwose bakundana uyu musore bakundana biravugwa ko aba mu gihugu cya Kenya dore ko bagiye banashyira hanze rwose amafoto bari kumwe bakagenda rwose bagaragaza ko bishimanye ni mu gihe Shadibu nawe atatinze kubigaragaza dore ko yagiye avuga ko Shadibu yagiye avuga ko uyu Manzi ari we waje gusimbura Meddy Saleh ngo dore yuko ibyo yagombaga guha Meddy Saleh yarabimuhaye ariko Meddy Saleh we aramutenguha agenda agaragaza ko rwose uyu musore mbibutsa ko rwose uyu ni umujene rwose bigaragara ko atarengeje imyaka 35 ariko uyu mumama Shadibu w'imyaka hafi za 38-40 ntago yashyira urukumbuzi rw'abasore dore ko yamaze igihe kinini atari kumwe n'umuntu bakundana yamaze igihe kinini atari mu rukundo Shadibu ni umwe mu bakobwa ndetse no mu badamu bafite agatubutsa mu Rwanda dore ko urubuga rwe rwa Instagram nk'uko nayo babwiye rukurikirwa n'abasaga miliyoni n'ibihumbi ijana ngira ngo ni uwa kabiri kuri Bruce Melody ni ufite abafollowers benshi hano mu Rwanda Shadibu akaba uwa kabiri ndetse akaba n'uwa mbere w'igitsina gore muri East Africa murumva ko Shadibu ni umwe mu bantu bakobwa dufite bafite izina hano mu Rwanda nubwo abantu benshi bakunda kuvuga rwose ko yigurisha ariko we akabyamaganira kure benshi bakunda kumwita nyine ngo ni bica ariko we agenda byamaganira kure gusa sinzi ngo nibyo cyangwa se sibyo dore ko nta hantu na hamwe turahurira so ntago nshaka ko iki kiganiro kiba kirekire ku bijyanye na Shadibu reka mbe nsubike ahangaha duhure mu biganiro bindi by'ubutaha amakuru ya entertainment yo n'andi wayakuririza hano kuri Akika Empire nawe ngeze aho turi kubana ni Mr. Hit cyangwa se Mr. Tishampero aka The Game Changer aka The Mr. Game Changer
kora subscribe ufungure notification nini baru gwambe zika tubanye tuje tubana mu Rwanda nk'ibi yende bigaruka ku makuru ya entertainment muri rusange. Ciao ciao, hasta la vista.